Yosira poesha cyane tuguma gutoneshwa Ibyanjye nunze byose byose ndi yo mesha Imana none wasingiti Umwami azambashisha Nzakomeza musenge Senge Ndibire ku birenge Menge Najuwa ni mupenzi Benzi Adutsindira abanzi Abanzi Matunda iko mbele Mbele Atadufurahisha Isha Kombuzi nyanji tukura Hallelujah Itujezi kanani Lokoke na wajazi Umanza chitamazi Tana chitamazi Oh my God Dear Father who is in heaven We call up your name We raise our hand for thanking you for your love For your works you did for us every day, every moment You are different King of the King No other name like yours Jesus Icyerekezo TV inkuru zicukumbuye kandi zinogeye amatwi. Ikaze nshuti bakunzi b'icyerekezo TV. Uyu munsi twagiye ahantu gusura umuntu w'umuhanzi ukomeye uzwi cyane. Murano rero turi kumwe ariko twizere ko mugiye mumeze neza hano mugiye muri hatandukanye kandi nawe abifurije amahoro y'Imana uyu muhanzi turi kumwe reka rero n'ubundi atangire abibwira yo mwanya nuwawe wala twikoza mu cyarabo tukakura akantu bajya mu marcyazo tukakura amazi nta kintu wambeshye kuko ntacyo ntazi byose byabaye mbona iko nikunda abakene twese turabyemera isubirize mu kwiheba iki nziraho zitari nawe yagwindurira amateka inzozi zikabimamo wala rokoke man back again rokoke man yuhi wa kane messia decide rokoke ko wivuga bikaze Jean ibintu byacu twebwe bivuga ni ibintu byacu kandi ko bivuga ni nibikorwa nakora biterwa na kariyeri uri muherereye mu yose uti mense yabigenza neza wa cyane rwose bya imana ikunda maniga imana ikunda maniga cyane rukoke ayaye turakwakire ku cyerekezo TV murakoze cyane tugwaye ikaze kabisa Yes. Abantu ko bari barakubuze wari waraburiye ewan twese turabizi turazi igihe turimo ku kimeze tuzi uko biri kugenda ku isi yose kandi mpamya ko ntabwo ari njyenyine wabuze n'abagenzi banjye bakora nk'ibyo nkora nabo nuko ariko ku ruhande rwanjye ngiye nivuze nkanjye ubwanjye ni ibibazo by'ubuzima byiyongeramo covid ariko genda cyahari wese kandi mfite n'ibikorwa bishyashya njye ntabwo ndi wa muntu wizeza abantu ibintu ngo ejo bundi aya njye bafite ibintu byanjye ko mba nabiteguye ko mba nabigenjeje iwanyu ari ibintu biri clear biri ku murongo mazina njye ndahari kabisa nayo ndacyahana na covid nk'abandi banyarwanda bose ariko isaha ku isaha muzabona indirimbo cyashya yagiye hanze n'amashusho biri mbese abantu mbese bashonje bahishiwe cyane rwose kwa rokoke man cyane rokoke ukuvuga ngo iyo wambutse nyabarongo wambuka nyabarongo wambutse nyabarongo ku Ruyenzi ugera ku Kanyaro ugera kuri mwo aho ugera kuri Rusizi ya mbere na Rusizi ya kabiri uruhaze hose na iyo ni zone yawe rukoke wewe urarenze kabisa nuko bimeze rwose hose naha aho hantu ugize aho ugera ukabaza ati rukoke komand ni muntu ki rukoke hari amazone umuntu aba yaragiye akoramo dutendo ari nayo mpamvu no kugeza n'isaha mvuga ko ndi mesiya diside ariko ingofero nta kuntu wahindukiza kugira ngo n'abacuti bawe bose bakomeze muganire ari utuntu twanjye se rukoke mani mwe bavuze
Umuziki urawukomeza. Abantu muziki ndawukomeza bira 14 makiza indirimbo ya mbere hanze. Urayisohoye. Cyane rwose. Genda bizamuka. None ubu umwami w'amagi. Nga ni ibintu byabyigaragaza. Nimba se umuhanzi ushobora gutegura konseri hano mu majyepfo. Uwo wavuga ngo ni superstar muri iki gihugu. Konseri ateguye akaba ashaka ko nanjye nyizamo. None se kubiri. Nu, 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 Aje wenyine n'abafana banyu mbabwira ko mugomba kureka ikintu mu nkorera dore inzara igiye kunyica kubera ko bwo sibyo inzara igiye kunyica twe nago twiyemera sibyo twe tuvuga ko ibintu bimeze kugira ngo ejo cyangwa ejo bundi nina kugeraho mani uzamenye ngo mucama wanjye bimeze gutya kabisa byifasha uku situasi yari imeze gutya murabizi twebwe twa dutunzwe n'ibitaramo ibitaramo byarahagaze ibitaramo byarahagaze use Namwe murabona kujya muri muziki ngo bya iwacu muzika niki muzika taziba zirimo ukuntu babimeze kugira ngo ufe kubyinjiramo urabizi ni ibintu byatanze ubwo rero urumva ewa nabafana bacu mugomba kutuba hafi nyine mukareba ukuntu mwaturwanaho muri make nibyo kugira ngo nezo cyangwa nezo ubundi nimba warakunze imiziki yanyu nakoze mu minsi yatambutse none ubu nzaguhe n'undi muziki noneho kabisa meze neza ntashonje niko babimeze niko babimeze kabisa Yes. Kabisa ati jewe rukoke ntago njya nirarira inzara inzara irimo igeza ahantu hakomeye cyane ubundi ujya gutangira ibintu by'ubuhanzi kuko bisaba amafaranga amafaranga yo bayakuye abandi bavuga ko babuze amikoro babuze ko bajya muri studio cyagiye biza gutundi njyewe nitabije gutangira ibintu by'imiziki nitabiriye amarushanwa yari yateguwe n'umu producer bitaga producer Ruti sinzi nimba benshi bamuzi n'umuzi producer Ruti n'umu producer ewana wafashije abahanzi bise hano muri Huye muri Huye ewana n'umuhanzi Ruti Ruti arazwe Ruti pro yakoreraga hano bitaga muri Safari Safari Yarafite studio. Cyo gihe yaje gutegura amarushanwa ashaka abahanzi mu byiciro bitandukanye by'imiziki. Ewana ngo nyine jewe nagenda amarushanwa ndayitabira muri kategori ya hip hop. Ndabyibuka hari harimo abantu bagera muri 20 bari bayitabiriye abahanzi mu ntara y'Amajyepfo. Sha ewana abari njyewe nyine utsinda utsindira gukorerwa indirimbo eshatu. Nimwe ya video eshatu za audio imwe ari video nicyo cyari igihembo nyamukuru nyine bagomba guha umuhanzi utsinze iryo rushanwa sha ewana nuko nguko naje nkagenda nditabira amarushanwa yabereye kuri Club Université haruguru ya Stade kuri iriya nzu abakibuka nyine barabyibuka igikora imeze neza amarushanwa araba bitabiriye nyine hakubise huzuye abantu ndaperforminga
birangira nyine ari ngutsinze tsinze abandi nyine bari bahari batabanye mu kunkorera indirimbo eshatu ubundi birangira ari uko nkunkomeje mu muziki nkomeza gutyo naho base yaturutse naho byatangiye wagize amahirwe kabisa guhita ubona inkunga ku ikubitiro ariko bumva byatewe nuko nyine wari warushije abandi cyane rwose narabahigitse mbo zari indirimbo zasekira gusa cyangwa zari indirimbo zose yari amarushanwa y'indirimbo zose n'abaririmba gospel n'abaririmba oya zari indirimbo zasekira gusa kuko bari batumye ibyiciro bitatu rege R&B na hip hop nibyo bari n'ibyiciro bitatu bari batumiye aha ugira gutya ubona ubaye uwa mbere cyane rwose ibihembo byegukana abantu nagiye mbahigika rwose bashyira hari bashyira hasi kuko bakoreshaga ikintu bitaga beat bagashyiramo beat ugaflowinga muri iyo beat bakumva noneho abari baje bitabiri bakaba batanga amanota ati yabikoze neza yagenzemo neza gutyo niko byari bimeze yes watunyuramo nk'indirimbo yagwesheje amanota ukaba uwa mbere indirimbo si ubwoba kubera rero umuntu aba afite indirimbo nyinshi buriya nyine kuko kuhita uyibuka ni nayo indirimbo natangiraho yitwa mu rusisiro gusa ni indirimbo yitwa mu rusisiro harya injyana ukoresha ni iyihe kugira ngo n'abadukurikiranye bamenye injyana aho ukoresha njyewe nkoresha ngenda umuraperi njyewe ndi umuraperi urarapa kabisa inkuba zigakubita imvura ikagwa neza ndi muri kariyeri njyewe inkuba zikasanye cyane rwose uri muri kariyeri yo kurapa ntabwo ndi uririmba ngenda rapa urarapa ni ukuzakuzanira abazi kurapa na za karoti bwe ariko wowe urarapa tu ariko ni umuziki urapa ntabwo ari ibindi muzika byose ni muzika muzika aha rukoke mani ubu ugeze nko mu ndirimbo zingahe zawe bwite ufite indirimbo nziza ufite ibihangano numva byumvikana ewa nabo bajene nibo narebeyeho numva ndabakunze nyine numva nanjye najya nkora ibintu bisa n'ibyabo bize kurangira nyine kuko nanjye aribo nsa nkaho nirefeyeho cyane niwe wirefeyeho wambaye ni Jeanette ni Shapure urabona nyine ni y'abahanzi tu ni y'abantu njyewe ndi umukristo ubundi pire umukristo pire nubwo abenshi bavuga ngo ni y'abahanzi dore hano hariho hano imbere dore hariho Yezu aho imbere hariho Yezu hano imbere ahangaha ngiyi itandukanye n'iz'abahanzi nyine hari umbona nyambaye akamfata mu buryo bwo kuvuga ngo ndi gutwika ndi umukristo pire umukatolike wujuje ibyangombwa nubwo ntarabatizwa ariko ndi umukristo pire ubu unganya ko ntitarabatizwa noneho urakoka araturangije ubuze koko ko wakuze bazakubatiza ushaje narangije kwigira batisimu nuko kovide yahise itera ariko narangije kwigira batisimu nararangije igisigaye ni ukubatizwa gusa ni ukubatizwa ariko ndasenga nk'abandi kandi nkora ibikorwa bya diyoseze ndabyitabira hose buri kimwe cyose ndacyitabira cya diyoseze n'umukristo abantu bakora hip hop njye nagira ngo ni abayisilamu ntabwo ari abasilamu gusa barahari benshi cyane barahari benshi cyane b'abakirisitu kuko hip hop ntigira umupaka ngo irajonjora ngo wowe umurokore ngo umunsi aya umuntu wese hip hop iramwakira kabisa arayiririmba upfa kuba wowe gusa utanga ubutumwa cyangwa se uririmba ibintu abantu bumva bisobanutse ibintu byumvikana ibintu biri ku murongo nyine bifite gahunda nta kibazo kipapira kwakira rwose cyane rokoke rwose ati hip hop umuntu wese nta muntu isubiza inyuma umuntu wese byamubera kuririmba hip hop se ko nta mukobwa ndabona uririmba hip hop iririmba abagabo abenshi
abeshi tubona dukunda kubona ku ma radio nabagabo biterwa n'iki saba imbaraga nyinshi cyane bigenda gute nagari imbaraga nyinshi bisaba burebye kandi n'abakobwa barahara ahubwo yenda no kw'abantu baba batabazi ariko icyo bisaba burebye ni ukumenya gutondekanya lyrics n'icyo bisaba ukamenya no kumva beat ukamenya ibintu ndirimbye ndabishyira muri beat bikubiyemo neza nta kindi bisaba ariko abakobwa baba barahari abakobwa barahari baririmba hip hop barahari benshi cyane rwose Rokoke mani ko abandi bahanzi bazamuka bakajya i Kigali wowe umva uzakomeza kuba mu majyepfo gusoka umwami mu majyepfo cyangwa uzageraho nawe ujye gukorera ibikorwa byawe by'umuziki mu murwa icyo kibazo mbashije nyine abantu benshi barakimbaza ariko natangiye kubwira ko njye ndi umwami uri umwami umwami mu majyepfo umuntu rero iyo agiye kuba umwami uzumve nta mwami uba umwami atari aho hantu umuntu aba umwami kubera ko ari aho hantu aho hantu nyine nyizi navuga ko ari umwami sibyo ngo ni nzamuka ngiye i Kigali nzaba ngiye hehe ni ugufata iki indi karitsiye indi zone sibyo kandi nagusobanurire ngo ni gute noneho umuntu w'i Kigali aza akazi Butare mu majyepfo cyangwa se yambutse Nyabarongo akaza mbaririza se ubu kazi icyabashaka azi impamvu aba arimo mbaririza azi impamvu Rokoke ubu ngubu ukumva uheruka amarushanwa kera ubu nta bandi bakuciyeho baguciyeho muri iyo njyana yawe ya hip hop urumva amarushanwa aheruka kera dore na covid yaciyemo kandi hari abandi bahanzi bari kugenda bavuka buri mwaka buri mwaka ubu nta bwoba ufite ko hari abandi bazagutwara icyo gikombe wafashe icyo gihe njye nta bwoba mfite kuko igikombe naragifashe igihembo naragifashe nagiye muri kariyeri abantu barabizi ibintu nkora neza siko ni muri kariyeri ya muziki nyine byo kuvuga ngo abandi bahanzi bashyashye nyine tuba dushaka nyine abavuga ngo ntagahora gahanze agahora gahanze umuntu nyine yaza akaza nyine nawe akaza agakora akaza agahatana akareba ko nawe hari aho yava akagera ariko ibyo kuvuga ngo abahanzi bashyashye ni iki none si kuki bavuga ngo akungo gashaje karyoshya imboga noneho akungo gashaje kuki batavuga ngo isafuriya ngo ishaje iryoshya imboga bavuga akungo noneho akungo gashaje icyo ushatse kuvuga uko byamera uko ariko kose wa muntu mushyashya araza aza akakanya aza ejo cyangwa aze ryari ariko nitujye ku isoko tujye gusaba akazi bazamubaza ibikorwa muri iki gihe urabona isi yabaye nk'umudugudu wabaye iterambere si byo umubwire ati twereke amavidewo y'aho wagiye ujya cyangwa se ibintu wagiye gukora ubwo afite icyo azerekana nanjye nibambaza ubwo nanjye ufite icyo nzerekana ufite icyo izerekana noneho duhanganire kuri iryo soko cyangwa se kuri ako kazi Koke ikibazo cy'amatsiko Koke waba uri umusore cyangwa urubatse watubwira uko bimeze Koke uri umusore Koke urakoze cyane kutuganiriza uganiriza icyerekezo TV kandi ukomeze kabisa ugere ahantu nyine heza nibyo tukwifuriza sinzi icyo wasoza rero ubwira abakunzi bawe bakurikirana umuziki wa Rokoke mani ikintu wababwira ikintu nabwira abakunzi banjye nyine ni ukunshyigikira bakajya ku ma platform yanjye yaba Instagram, YouTube, Twitter n'izindi bakajya babona ibikorwa byanjye ibindi njyewe nababwiye ko ntababwira ngo umuziki ngejo ngo nzasora ibyo oya ntabwo kuba bimeze njyewe igikorwa cyanzanye nitegura mbageze igikorwa kizima kuko umuntu yamaze kumenya ukuntu ibintu byose bisigaye bigenda etape par etape ariko nababwiye ko inzara inyishe kubera ngaho tanga akanimero kawe umuntu w'umushuti wawe uza rwose
zagira ubwo wenda imiziki yawe azagusendingire akantu kuko ukomeje gutaka inzara bikaze cyane kandi buriya nta muntu utakakina oya buriya umuntu utaka wabaye ababaye ntabwo umuntu yataka atababaye eh muri wakunze imiziki yanjye wankunze perform inganyo wagiye atandukanye shaka bayumva yamfashe ku ruhande rwiwe rwose nta kibazo yumva ko bimuturutseho nyine umuntu w'umunyarwanda nyine nk'uko abanyarwanda tuzi ko abanyarwanda bakunda kugira icyo kintu cyo kuba bafasha abantu telefone yanjye 0788 29 13 6 iyo ni niyo nimero yanjye nkoresha rwose nta kibazo rwose okoke urakoze uganiriza icyerekezo TV buriya turi kumwe tuzongera nta kibazo Father who is in heaven, oh God, we call up your name. We raise our hand for thanking you for your love, Lord Jesus, for your works you did for us every day, every moment. Amen. You are different, King of the King. Oh man, no other name like yours. We, Jesus. Jesus. Thank you. Amen. Jesus. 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 Ibihe byose umwami ni mwiza nahaza umukiza dusenga umukozi w'umuhanga urebye uko bipanga banga bose biragucanga canga igukura mu mwanda ada ikaguha umukanda kanda ikaguha gutunga tunga kandi wari basanga Sanga, ikaguhi faranga, ranga, itarebye uburanga. Ikukiza umucafu, chafu, ikakugira tafu. Wowe jya mu butayu, ihakiriza indwara. Wowe yisaba ibafu, bafu, ikukureho imyaku. Uko ibikora byose, Yesu. Imana yisi mpamvu Imbafu Ikukura kuchavu Bibaze mukadafu Tafu Nokoke na wachazi Shitani chitamazi Oh Shalom Shalom of this one ah. Jesus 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 Saburi ya makumi yawe na gatatu murongo wa mbere aravuga ngo Uwiteka ni umwungeri wanjye sinzakena Sinuko turi beza cyane turi abanyarirenga byose irapoesha cyane tugomba gutoneshwa ibyanjye nunze byose Ndiyo mesha Imana None wakusingi ti Umama zamba shisha Zakomeza musenge Zenge Nire kubirenge Lenge Najua ni mupenzi Benzi Adutsindira banzi Abanzi Matunda iko mbele Mbele Atatufula hisha Isha Kombuti nyanji tukura Hallelujah Itu Jessica nani Nokoke na wajazi Umanza chitamazi Tana chitamazi
Oh my God. Dear Father who is in heaven, we call up your name. We raise our hand for thanking you for your love, for your works you did for us every day, every moment. You are different, King of the King. No other name like yours. Jesus, thank you. Kill a beat. Rekoze cyane.